Ndamukunda cyane. Hari ikintu ushaka kubasaba, hari ikintu ushaka kubasaba mwese ko muri hano. Ndabasaba kumunkundira nawe. Zogesho da sinjya kwicwa n'agamazi, sinjya kuva mu Uyu mugabo ndamukunda cyane, reka mushimire cyane. Hanyuma indirimbo turagaruka mu kanya, turagaruka mu kanya. Indirimbo yitwa Niwane, mwayishaka kuri YouTube channel ya Yago TV Show. Uyu mugabo tugiye kumwinjiza muri studio, nabonye ibintu mwarabikunze. Agiye kuririmba, agiye gukora umuziki, kubera ko uyu mugabo agiye gukora umuziki, kubera ko Nibyo koko. umuziki Umuntu uretse nshaka gushwanya. Isa ndetse gato. Nshaka gutamu ego papa wanje. Kuko umuziki kuri njyewe ni ibi byishimo dufite, umuziki kuri njyewe ni ibi byishimo.